Hakizamungu Vianney na kamwe n'Ubusa François bavuga ko ubuhinzi bwa gakondo bwakorwaga muri aka gace ari kimwe mu bituma batabona umusaruro uhagije. Ikindi ngo gutegereza gusa kw'imvura igwa bikaba bituma batabasha kubyaza umusaruro ubutaka bafite cyane mu gihe cy'izuba. Aha bakaba bavuga ko ubu buryo beretswe hatangizwa icyumweru cy'ikoranabuhanga mu buhinzi n'ubworozi biteguye kubushyira mu bikorwa. Narebye nsanga amafaranga natanga ku bakozi duhingisha amaboko bitandukanye, icyaba cyiza nuko nakoresha imashini kuko nabonye ariyo ikora imirimo vuba, ikarima, ikongera ikanasanza, umuturage akagenda ajya gutera. Ni igikorwa gikomeye cyane. Byatuvuganaga twuhizaga ibikoresho bya gakondo, za rozwari, ubujerekani, ariko ibingibi kuba twabonye izi moteri twishimye cyane. Twishimye dore ko twa n'igihe cy'izuba twuhinga byatuvunaga kandi tukanabana n'imvura bitinze. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi Tony Nsanganira avuga ko ubu buryo bw'ikoranabuhanga bushobora gukorwa n'abahinzi bose kandi bukaba buhendutse ugereranije ibishorwamo n'umusaruro bitanga. Gusa ariko ngo Leta n'abafatanyabikorwa bagerageza korohereza abahinzi, cyane cyane iyo bagitangira gukoresha ikoranabuhanga. Hari uburyo bwo korohereza abantu kuba bakwishyurira serivisi mu gihe basaruye, cyangwa se na mbere y'uko basarura bakaba bakwishyura amafaranga makeya andi bakazayishyura nyuma yo gusarura. Ubwo buryo rero bwose burashyirwaho kandi no ku rwego rwacu, cyane cyane iyo turebye gahunda yo kuhira ku buso butoya. Murabizi ko nabwo hifashishwa imashini, hagiye nkunganira nayo kugira ngo mu gutangira abantu kugira ngo babyitabire boroherezwe, kugira ngo baya babona ubwo bufatanye, baba babona iyo nkunganire babashe kuba babyitabira. Amakuru atangazwa na Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi agaragaza ko mu mwaka w'2009 u Rwanda rwari rugeze kuri 3% mu gukoresha imashini mu buhinzi, ubu rukaba ruri kuri 13%. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi Tony Nsanganira akaba avuga ko hagamijwe kuzamura ikoranabuhanga. Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi ifatanije n'iy'Uburezi mu kigo gishinzwe ubumenyingiro ubuhare bw'uburyo hazamurwa umubare w'abiga ikoranabuhanga mu buhinzi, nko gukoresha imashini zihinga, izuhira, kimwe no kongerera agaciro ibikomoka ku buhinzi. Alex Namahoro, Ingoma.